baza kwambara ipantaro imwe bene wacu muzukundi bazasika ngiri ipantaro imwe sigara n'izindi imwe yari yacitse angaha yindi cika inyuma iyo umugore yageze kumesa kugira ngo zo buniyo ninjirana n'inyinga nageze mfata icitse hano kayishira imbere icitse inyuma kabari nshira inyuma imwe gashisha amavi indi gashisha inyuma none umunsi umwe dufite twari dufite revera muzuzi wapfuye niwe warevera wacu baratuga ngo araza kandi nakundaga nihe n'ubu ndayikunda cyane ndayikunda cyane nihe iyo tuvuze ngo tukivumiria hata okomo wa mashindano mbinguni tutawaona wakristo wapenzi wote hatutatawanyika huko tu wote wa moja milele tutapokaa bwana sifiwe harakati kwa ngongo furaha ya ulimwengu haitanifuta tena twamwona kung'aa kwake ni bure na bila kisa no ndakereza bari babwiye muhira barambwira ngo tinde kugira ngo sange bamaze kwiyegeza umushitsi ndatinda abo tubanaga nyine hariya none ngoze kuza ndinjira sanga baba barimba inatwa sangane umukobwa ababwagiriza ino matina manga bamwiyegereza ngoze kwicara mwarimo aravuga ngo bizimana arinjiye ngo none nahaguka duterere nani nihere namaga nibuka bya bindi bambwiye mu rugo umuntu ni gute umucuruzi w'amafu yomone ko yagaragaraho n'amavuta umucuruzi w'amafu bo muhamu n'amavuta gute bizima gute cyangwa bakamubona amakara asubuze ifu bamubonye amafu ni sawa birumvikana siko bimeze se bamubonye amafu birumvikana acuruza amakara bakamubona amakara birumvikana ni gute umucuruzi w'amafu azagaragaraho amakara nikuti umuririnzi azagaragarwaho n'ubusambanyi njewe natangiye kuba busohoka muri 89 mu kwa 12 mu minembwe 89 nibwo naraye mu butabwanije nyine mu kibira njenyine ibyo byatibuka nkarara nikanga ibyo byatibuka nkikanga inyoni zashwigira nkikanga saa 11 babushagurikana huruka imbaraga niwo munsi nakimbanirwa ruru yesu wahishuriwe imana nta muntu wahishuriwe imana bene data uwo bagitera amatiku mu ikanisa tawe akaba ngo mwikarisa byamwene wabo ngo aratongana ngo bamutuza gatoki nta muntu wahishuriwe imana ugira iyo ngayo aba wahishuriwe imana bo babakimubwira ngo urambona bamutunga utoki ngo urambona hari umuntu umwe ejo bundi dusengana kandi umuyumbe muri kano karere simuvuga twahuriye ahantu ari ngo duhurire ahantu amazina bizimana we ngo sinzi ukuntu bamubwiye ngo bamubwira ngo uyo mbwa yamvuze ngo ninde uyo mbwa ninde ngo yamvuze ni umuyumbe aba muri kano simuvuze arabuze azazunguruka hano Nairobi ni kirangiriro imbwa ngo ni imbwa umukristo ukunda bene data ngo mukongereho urukundo mwiza n'ibigwira muri mwebwe ngo bizatuma mutaba ingumba kuza kumenya umwami ndasoma ahantu habiri ndasoma nihuta nimara imana ije kumfasha mvuga ibukeya cyane ariko biraterwa wa munani yaravuze ngo bitafatana na mboga no kwa mushi yavuze karindwi kamatayo na karindwi turahamenyereye cyane karindwi kamatayo tubwo bise ko bwanditswe na matayo karindwi ni umurongo wa karindwi musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa amen rwandiko rwa Yakobo ice 5 n'umurongo wa 16 turageza kwa 18 16 rwandiko rwa Yakobo rwandiko rwa Yakobo 5 n'umurongo wa 16 tugeze kwa 18 mwaturana ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe gusenga ko mukiranutse kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe asaba cyane ko imvura itagwa imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa arongera arasenga nuko ijuru rigusha imvura ubutaka bumeze imyaka yabwo amen ushobora byose mana kandi imbaraga zawe ni izawe niwe mwami nta wundi uhwanye nawe nta wuhwanye nawe nta wigeze guhana nawe uzahora imana iteka ryose uri warufana umega itangiriro n'iherezo mpagaze imbere y'ubwoko bwawe ni umuntu umwami yesu reka imbabazi n'ubuntu bwawe zitubeho kandi imbaraga z'uwiteka imana n'amavuta y'umwuka wera w'imana adushoboze kuzakira no kuzumva byose bikorerwe kugira ngo wewe uhabwe icubahiro mu izina rya Yesu amen ndashima imana ku bw'umunsi mwiza imana yatugiriye neza ikaduheza gutera imana ishimwe guterana ntabwo ari bisanzwe nubwo abantu babigize ibisanzwe ntabwo ari bisanzwe ikimenyetso wuje ubunyenyeri ukenyata
haraba habacikana haraba injije muri sale d'operation haraba koze impanuka ubunyine duha tuvuga haraba cyitse amaguru haraba abinjwe muri sale bagiye gushugamwo bombone kuwa wewe wagize gutya ntabwo ari bisanzwe ni gitangaza cy'Imana Imana ihabwe icubahiro nonge gushimira kandi nanone ubuyobozi bw'itorero uhereye kuri Revera na pasteri bwahandu twabasabye kuko uyu numushitsi wanje inshuti yanje avuye muri Ghana muri Accra yajeje kundebera tumaranye icyumweru aje kundamutsa Imana mu ijuru himbazwe turasaba kugira ngo aboneho yaganira muratwemerera ndatongeje guha umucuhiro gatuti karakomeye nubwo abantu bari kugeraho bakagakinisha karakomeye tugashika hano gakubita ibigambo sinzi yakuye akagira ngo none birurusha bantu bamwe baboneye mugishangaha abandi babahoneye muvumo kubera kutamenya kugakoresha haleluya ariko ndashimira Imana kumwatwizeye mwadogatuti Imana mwijuru mwisha haleluya ndashimira abavandimwe bose ndashimira Paul n'abandi bose tuziranye ndamwe ne data ngoma nagize numva ndirimbo ziwe banza tante tuziranye tuziranye cyane nabaye umenembwe wenda kiri mutoya ntiyabwo ubwo abantu bazambona ejo ubundi muntu yarambonye ngo se wese kungana gute ntabwo ndi mukuru cyane kandi ntabwo ndi muto siko bimeze se sindi mukuru cyane ariko kandi sindi muto urumva ndagiye mu minembwe muri 89 nibwo nari ntangiye premiere ne sewe iwe yararitse na kuri mwangaza madegu yaje insanga mu minembwe madegu yaje insanga mu minembwe kayira ataba prefe yaje insanga mu minembwe ngo ni urumva kuko atari imyanoshi ariko kandi sindi mukuru amen imana ngujeho mwisha mwese na voice n'abandi bose abakristo bahano mu moje nari maze Instagram hano hano muri hope imana ishike ko twateranye amen haleluya maze iminsi nibaza ibintu birangoye nimo kumva bindemereye umutima ese gituma turi mukora ibintu ntibigire impact positive kubera iki turirimba bene data ntibavuye muri concert bararirimbye bahimbye indirimbo mu guhimba volume n'indi ariko tugaterana abasambanyi bakomeza kuba basambanyi abaruzi bakomeza kuba abaruzi abanyamacakubiri bakomeza kuba abanyamacakubiri kubera iki ibyo dukora bidahindura isi kandi turi umunyu w'isi amen narese gusoma nimusoma igitabo nabusazwe inkuru z'umukecuru ngo umukecuru hari umugabo ngo utemeraga Imana cyane yari umurwanyi yari umuhakanyi bikomeye ngo buce haba igiterane iwabo ngo aravuga ngo araje mu giterane kugira ngo arwanye igiterane kandi intego yari mushanye mu giterane kwaruga ngo arwanye acuragurire igiterane aragenda ngo ashikeyo batangiye igiterane ngo umukecuru aruzuzwa umukecuru azi iwabo muri quartier azutariza ngo aje kuzuzwa avuga ururimi rw'iwabo neza araruvuga avuga naza n'ibintu za wa mugabo amafuti yora yavuga muri rimi rwabo wa mugabo aho kurwanya tangazwa nuko umukecuru utarize amenye kuvuga ururimi rwabo kandi akaba hamubwira amagambo y'amakosa yiwe umunsi wa mbere ngo arihangana arataha umunsi wa kabiri ngo aravuga ati ndagaruka mu giterane ngo atangire na wa mukecuru n'ubundi n'avuga ibindi aravuga tangaha hari ikintu umunsi wa kane umunsi wa gatatu w'amateraniro umugabo ngo arahaguruka yakira Yesu kumwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe umuketu utarize ariko twe turi kuririmba babandi bagasubira kuri babandi uko baje ariko babandi uzi impamvu naje gusobanukirwa nyuma y'indirimbo zacu nyuma y'ijambo tubwiriza nyuma y'ibindi dukora ha bintu bibiri biza bituma ibyo dukora bigira imbaraga ijambo rya mbere ni iki ni imiterere yacu ni ingeso zacu umuntu iyo uririmba umuzi muri quartier umuzi ari umunyamanyanga ngo aririmbe gufashwa tuwo ufashwa agatangira kuririmba ukamutangira kumucora uriya si wa wundi aho gutegera indirimbo ugatangira kwibuka amakosa yiwe ubwo ngo yigeze kwisha umpadiri yigeze kwisha kwigisha muza ngumviyo nkuru ngo yigisha afite ubwanwa burebure arigisha ngo umukecuru ararira ngo padiri yamuvuga ngo umuntu yafashijwe ngo aramwegera amaterano arangiye ati mbwira ukuntu wafashijwe ndetse ngo yarategeze kuko aje kwihana aramubwira ati padi ubwire umubwiriza ngo nibutse ihene yanje isekurume yanje
abenshi bari mu kuririmba aho kwibuka bareba tukibuka ubwana guhene sacu sagiye kimwe gituma ibyo dukora bitagira impact ku bantu bidahindura abantu ni imiterere yacu ni ingeso zacu iyo tuwaye iyo dutuye iyo tuzatwirirwa kuko nda ta muntu umusambanyi woririmba ngo abandi bafashwe tibiba habe niyo yoririmba indirimbo ziruti za rusuferi yageze aririmba tizokunda tizokunda ta muntu w'umunyamatiku tuzi wokora waza kuririmba ngo tibishoboka arasayoborwa na kamera turamuzi neza turamuzi yoririmba ngo dufashwe imiterere yacu ifite imbaraga muzo tuvuka kuberekeza kabiri nubuzima bw'amasengesho buzima bwo gusenga nubwo tugiye kuganira bukeye kunda gusenga ubunyine burimo cyane ndetse jo bunatangiye kwandika igitabo cy'amasengesho naratangiye kucandika naravuze ngo mana uzomfashe ncandike neza ngitegure neza byibura kizo gifite nka page nka 300 cyangwa nikibaga imwe ke 200 ngitegure neza ncandike neza nanjye zosigara umugari rwe wenda ndagihari ubusima umuririmbyi umuvuga butumwa umuramyi agomba kuba afite amasengesho k'imbaraga ziherekeza ibyo avuga kuko abantu bose bagize impinduka abantu bose bagize impinduka mu buzima bwabo n'abaririmbyi baririmbye baza basenga n'abavuga butumwa bavuze ubutumwa baza basenga n'abaramyi baramije imana baza basenga bene abo bantu bafite imbaraga zo guhindura haleluya pastor fiwasana mugabo umpastor ngo yigeze kuza aza muri Afrika yepfo aza kubwiriza ariko aza kubwiriza atazi ururimi kuko ngo uwo yari yateganyije kumusobanurira ngo ageze ku kibuga yaramuhakaniye ngo ntaboneka umpastor agira ikibazo cyane ukuntu agiye kubwiriza kandi adafite umusobanurira ariko kubera ko yari yuzuye imbaraga z'umwuka we ngo atangira arafuka amarasenga ngo amaze gusenga araguruka aravuga ayigisha muri mirwabo abantu barafashwa bararira ngo ibintu bitangaza biraba aje kubaza nyuma aravuga ati amagambo wavuze ntabaho atangaza ukuntu yavuze muri mirwabo ariko babandi bakumva birigramu ngo yigeze kuza kuvuga ubutumwa bwiza ahantu muri Indonesia ngo ashike baramurwanya cyane ngo bamurwanye ngo bari bateganije kumuheza iminota 15 gusa aravuga ariko ngo bahunze abantu benshi kuja kumutega ku kibuga kugira ngo bamukerereze aje gushika cyagiye cyarangiye uvuga ukuntu abantu bazobagira bamukerereze aje kugera kuri stade kigize gute ya minota 15 yarangiye arabimenya na umwuka w'Imana aramwishurirwa ti wowe ishurirwa impamvu utazuhishurirwa wowe ishurirwa gutse gute abaza bashurirwa nabaza basenga Vanessa sifiga sana ngo asike abantu bari baje kumutega protocol ngo arabwa ati ubutumwa bwaje buragarugira nga ngo ababwira amagambo atatu aravuga ngo umwami Yesu yaraje yaravutse arapfa arahambwa arazuka none ari buryo bwa data dutegereje ko azaje kutujana ngo ubutumwa nari mfite nubwo ngubwo amin yurira indegaragenda hakira ibihumbi n'ibihumbi bizakira Yesu kumwami n'umukiza rega nti bisabye amagambo menshi bisabye kuko twasenze twahindutse kandi ubutumwa budahindura ntacho umaze ni perte yitadintirema ngo gutakaza igihe kubusa gusa kuko ntizohemberwa haleluya aho reka tuganire gusenga ese gusenga ni iki atukuze mungu wa milele ayimidiwe gusenga ni iki ndavuga na gisobanura amagambo menshi hari amagambo menshi agera kuri 27 asobanura gusenga ariko ndavuga mwatanu gusa gusenga ijambo rya mbere ngo ni ukuganira n'imana kandi ikiganiro ngo nk'uko umwana aganira n'umubyeyi we ahantu hari abantu babyaye bafite abana ariko uzi umwana wabeje kukubwira mutoya ukuntu ubwije kuganira ukuntu yakubwiye akubwira ngo papa n'ubu nagiye kuza umwuzukuru wanjye arambwira ngo mbona ngo nayenda wapi ati ndagiye ngiye umuja ngo sasa ngo mutani lete ya nini nyama numva koze ikintu ndetse wowe urashaka kubwira ngo tumwe ni lete juice ndayigura n'ubwo ndafite amafaranga ndayigura ariko ndayafite mwese na Yesu naje gusaba amafaranga sinuvuga butumwa amafaranga injiri si byashara ntabwo naje gusaba amafaranga ubu nagiye kubwiriza ahantu muri kesha barambwira ngo barampa amafaranga ndababwira ngo umutima wambwira ngo ntabwo mutanga amafaranga barayampatiza ngo mare kuyampatiriza nanjye ndabwira ati sawa yose uko bayambaye yose bampaye 5,500 ngaha yose ngo nshike namanyohereza sinariye ngo n'igiceri
injiri si biashara ni maneno iletayo uzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gusenga ni kuganira n'Imana kuko umubyeyi aganira n'umwana we. Kakwa kuntu ufite umwana wawe bebe azaza akakubwira yo papa mama ndashaka ingiki. Gusenga ni kuganira n'Imana. Maraki yaranditse aravuga ngo ubwo ngo abuhaga Uwiteka baganiraga ngo Uwiteka ageze atega ugutwi akumva. Ngwagateka ko kitabo cy'urwibutso cyandikirwa imbere ye akavuga ngo bavuze gute ni gute bavuze mwandi bitazibagirana. Haleluya. Mwana se fiko sa atukuzwe. Amen. Gusenga we ayi gusenga gusenga ni kwiza gusenga ni kwiza no kuganira n'Imana. Kabiri ngo gusenga ni ugusaba kandi teka umutaza asaba icyo adafite kandi sisi ni wahitaje tuvuze byinshi tubuze byinshi tubuze byinshi tubuze byinshi. Amen. Ese turi kumwe? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tubuze byinshi ubuze byinshi wosaba Imana kandi data arabifite data arabifite. Yesu afite byose mu koko k'Imana harimo byose wasaba harimo byose ukeneye mu buzima bwawe. Yesu yaravuze ngo ntimukagire ico mwiganye. Mwose muzurya iki? Mucanwa muzambara iki? Ngo kuko data aziko bikenye mutarabimusaba. Arabize. Abwira Paulo yandikira Abafilipi kane no murongo wa gatandatu aravuga ngo ntimukagire ico mwiganye na cyose. Ngo ahubwo ibyo mushaka byose mubisabire ngo muzingingire nimumara mushimwe. Haleluya! Gusenga n'ugusaba. Umugabo yigeze kutubwira Sibomana Revera wo muri Methodiste kimanga hari yabivira aratangwa yigeza kuja kubwira mwene wabo ngo muheze kibasa cyo gusaka ngo aramwe mwizira ntibwira umugenzi ngo imasa byose byarafuye ikibagara cyose arabishe muzabona ukuntu baze bagira nabi ngo imasa byose ngo ikibagara cyarabyishe ngo agere mu nzira mwuka aramwe ngo se nubundi wari wayo mse mukuja kwa mwene wanyu wari wayobe kuko mpari yamakata ngo ntiyabakigiye iwabo kwimishashaja aja mu rwara mu gahwera amara y'iminsi atungwa aje gutaha ngo bamugabire imasa 10 kanda tazitura. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bantu bamukwirwa bagenda bakirwa basambanira amafaranga bakirwa babesha amafaranga kugira ngo babeshe ngo nabo amafaranga umutaje ubundi yarambwiye ngo arangurira inkweto ariko gira amakosa yamubayeho aravuga ngo ngira amafaranga ngo ngira amafaranga akora kinyuze ngo arudufaranga ngo nzancishaho bose ngo twanje ngo twamara upuru tumeze gute aratumbye neza ati wagize neza kabisa sino kwambara inkweto z'umuntu z'amafaranga yo kwiba shobusha sino yambara mu izina rya Yesu sino kwambara amafaranga y'umuntu amafaranga aza wa bandi bazabarenganya bashebuja bakiba bireza umushara n'abajura ndabivuze mu izina rya Yesu unyurwe n'umushara wawe ehe eso kumuzo sakunda mira pasta la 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 amen. Data fite byose Imana ifite byose ibibazo byose wibaza mu mutima Imana ibifite ibisubizo ibibazo byose wibaza mu mutima Imana ibifite ibisubizo. Gusenga ni ugusaba we kandi gusaba Imana. Ukeneye visa data afite visa. Haleluya. Ukeneye umwana ejo bundi hari umuntu wakoze akantu gatendo kankoze neza ku mutima yari amaze imyaka myinshi adafite abana yamava hanze muri Amerika ngo ashike araza abwira abo yarabwiye bavuga murashaka iki niki ukenye ati nkenye iki ngiki ukenye iki nawe nkenye iki ngiki bose baravuze abo yashakaga ngo mara kuvuga bose atahonda ibaheza afaranga ndabaheza kandi menshi arenza yo ngayo nimara hari ikintu mbwiye kunkorera sinzova hangaha ndafite umwana uzosubira muri Amerika natwite Imana yambwiye kuntwite sawa yama bagenda mu nzu abashike mu nzu abakuyeho ama telefone ariko nawe yari Kenya yari gitangaza abakuyeho ama telefone abaraje imijo yose ngo amari yama bakingirana muzova muno ariko Imana impaye kandi bigaragara yarasubiye ngo aje gushika muri Amerika ngo mbere kwezi kumwe aratwite agira umwana ninde akubwiye ko Imana ibuze icyo ukenye ninde wakubesha ninde yakubeshoki ifite byose
ifite birenze ibyo usaba. Haleluya! Bana sifiwe! Haleluya! Irenze ikibazo dufite nuko dushaka umugisha tidukunda gushaka utanga umugisha. Ikibazo dufite nuko dutanga ushaka ubutunzi tidushaka utanga ubutunzi. Banza ushaka ubutunzi urawufite. Banza ushaka utanga umugisha, umugisha ni wawe. Gusenga n'ugusaba. Atukuzwe. Amen. Ayimidwe bwana majesha. Hallelujah. Hallelujah. Bwana sifiwe sana. Ikindi kandi ndakavuga ni bitabo bitatu. Kindi kisore. Gusenga ngo n'ugusabana n'Imana. Gusabana ico bita ngo ni gusabana. Relationship. Fellowship, relationship, fellowship. Isho bita ngo ni fellowship. Nukuvuga ngo n'ubushuti bw'ikirenga. Hallelujah. Bwana sifiwe sana. Bugizwe n'amagambo atatu. Iyo wita ngo ni muri fellowship, isho bita gusabana. Relation. Igirangwa n'amagambo atatu. Isho bita ngo ni amuru, hakaba isho bita ngo ni amitié, hakaba isho bita ngo ni intimité. Kandi amagambo atatu agiye gusara ko agiye rutana. Amuru n'urukundo. Amitié n'ubushuti, intimité n'ubushuti magara. Haleluya. Iyo umuntu akunda gusenga, azagira umutima ukunda Imana. Yakomeza gusenga, bikarenga gusenga, akageza ubwo aba inshuti n'Imana. Yakomeza gusenga, akarenga gukunda Imana, akarenga kuba inshuti n'Imana, akagera ubwo aba inshuti magara n'Imana. Ifaranga. Tuzotuma bishuti magara n'Imana. Inzobe yawe tuzotuma bishuti n'Imana. Iyo avute tiyazotuma bishuti n'Imana. Amashuri yawe menshi tazotuma ubishuti magara n'Imana. Ngiki kintu kimwe gusa kizagifasha umuntu kubishuti magara n'Imana no gusenga. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Mose wari warabaye inshuti magara n'Imana. N'umugabo wabaye masengesho yari umunyamasengesho yabaga mu masengesho. Yes, yatangije ministere yiwe yari ayasenze umunsi umwe amara kubatuzwa gutyo umwuka wari yamutegutsemo ngo yagiye ngo amara ngo mbutayo iminsi 40 n'amajoro 40 adasenga Imana aragaruka amaze kugaruka ubuzima bwe bwose bwese ngo yageze yirirwa bwiriza nimugoroba agataha umusozi akararasenga n'umusa gusoza ministere yiwe ngo yagiye kwisozesa amasengesho yaraye Getsemani na Petero na Yohana na Yakobo ararasenga aravuga ngo nibyo bishoboka mani kigombe kindengane ngo yarashitse intege cyane yarayihebye ariko mu gicuku asenga mareka witeka Imana ngo aramanuka amwongerera imbaraga abasha kunesha igorigota abwira abigishwa ngo none birarangira nimuhaguruke tugende. Haleluya. Gusenga nuko nizo mbaraga nico kintu niyo nzira izituma umuntu abishu akunda Imana akarenga kwikunda akamishuti yayo akarenga kubishuti yayo akagira ubwo babo inshuti magara. Yo amen. Atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Ngacho umwe mugatanga ngo baza bahoma amashuri yo kuri Mbundamo. Insiti Mbundamo. Musa ngo baraga na mushanga na uragura homa mukecho. Mukecho ntamaraga yarafite. Ariko kubera ngo yabanaga n'Imana. Ngo bukeye musa ngo aragenda ahantu bari afite ikibazo ngo cy'amazi bageza aja kuvoma kure cyane. Ariko ngo ntamaraga afite. Ngo aramanuka bukeye ahudumye mu mutima arahudumye ngo agire gushe musozi hafi ya Mbundamo ngo abona umusozi kuri ngo kurava nk'amazi. Isoko yatobutse. Wenyine ni wayibonye. Ngo arafata yamayi handi gitaka handi arimba aratoba amazi avona igitaka cyo guhoma imyanya y'ibari yamugeneye arataha. Abandi bakuvoma mu kabande. Imbaraga z'amasengesho. Imbaraga z'amasengesho. Masengesho. Aza tumu bishuti magara n'Imana. Kandi na urumva iyo wabaye inshuti magara n'Imana. Haleluya. Haleluya. Pabikunze. Niba wamashe wamara amashe kubazimye. Nje wunzimye mu gitabo cy'ubugingo. Nigaza gusoma igitabo cy'akayaya. Mugabo ugitwa ni kayaya n'umupasteri wo muri Afrika, muri South Africa. Arandika aravuga ngo Imana ngo iravuga itekereza n'amakomantere kayaya sabwa arayanje. Ntabwo ari na Bibiliya. Ngo aravuga ngo ese ukuntu uzoba mu ijuru ritarimwo mose bigende gute? Nzoba mu ijuru ritarimwo mose bigende gute? Imana ngo irigarura. Iravuga kubera ko yo mose ndigaruye ndabaretse. Ariko nawe hari shiki Imana yo kwigarura kubera ngo kwavuze nawe. Nawe wovuga Imana ikigarura kubera ukayigarura Imana nawe.
nawe uyigarura revo yawe n'ubushuti bwawe n'imana ingana ite ntizipimirwa ku mafaranga ntizipimirwa ku nzobe ntizipimirwa ku cyubahiro ubushuti bw'imana n'umuntu ntizipimirwa ngo yarize ngo avuka mu gihe ubushuti bw'imana ntizipimirwa umwanya imana ifite pawulo yavuze ijambo ryiza nkunda ariko pawulo namwe murakunda pawulo muhimbaza imana ko mukunda pawulo pawulo ndamukunda haleluya haleluya bwana sufiwe yabwiye abafeso aramwe ngo ibasha gukora cyane kuruta izo twibwira ngo nizo kugira gute ngo ibasha gukora cyane kuruta izo twibwira ngo kuko imbaraga zayo zigira gute zidukorera zingana abakristo b'imperuka ntagisenga azaraya badasenze ntazasemera umutsima mu gicuku ntazasenga azaryama kuva saa moya agacikije ntagiye agera cyuguherera yamiregeza kutwigisha aratuga ngo abakristo b'imperuka ngo basigaye barushwa amafungo n'inkoko inkoko kurya izirarira iminsi 21 ariko iyo minsi 21 ntizimara idasibye nka minsi nk'ibiri itaje kugabusa burya ngo ibihaye hudumiye amagi yayo ukabwira ngo mana we uzomfasha aya magi nzoyaturage neza ibihaye hudumiye wowe uri mukunanirwa guhudumiya inkoko ize kurusha kuguhudumiya uri umuntu ukarwa n'inkoko guhudumiya wamara n'inka ukaza kwifatira abaturage fitira abaturage imana yarahambwije ubundi yarahambwije ngo ibiriho none ngo ni ukwifatira abantu zabenshi ni ukwifatira abantu batira abantu ntaza senga ntaheruka amafungo ntaherukana n'imana ntaherukana n'iki ngo yarafashwe ngo hagweze kure mureke tuze kukira tureke kwifatira abantu tureke kubesha barasusiwe usenga no gusabana n'imana haleluya amagambo masara agiye reka mvuge ibyo mvuge ibintu byinshi reka mvuge bikeya reka mvuge impamvu zirindwi zituma dusenga sinzivuga zose navuga zibiri impamvu zirindwi zituma dusenga impamvu ya mbere ni iyihe gusenga impamvu abantu bataza basubizwa n'impamvu barimo kunanirwa barimo gusenga nta mpamvu barimo ngo bwe masengo ngo tugomba twarafashwe nka konde uzi pete ariko pete ntabwo mfite mukuca uzi babusoka twatangizanyije njyewe natangiye kuba busohoka muri 89 mukwa 12 mu minembwe 89 nibwo naraye mu butayu bwanje nyine mu kibira nje nyine ibi byatibuka nkarara nikanga ibi byatibuka nkikanga inyoni zaje kwigira nkikanga saa 11 biba bushagurikana huruka imbaraga niwo munsi nakimbarwa ruru turabaho twatangije n'abahungu bageze bahudumiye ukagira ngo none baraca bagerayo twakanje n'abahungu bari bamara yageze agenda akamara iminsi 21 agahudumiye babi iyi nzira iragoye yananiye abagabo tubara ubu bamwe na ejo hamwe natumwe n'abaje muri abo twabanaga baramwe ngo afite abagore bakabiri umugore waka yo umugore wa kabiri runaka afite umugore wa kabiri ndaheba iyi nzira nushaka uzoyitonderemo nutisunga nyirayo izakunanira haleluya impamvu ya mbere dusenga ni iyi umuntu ngo impamvu ya mbere yamusunikira gusenga imana ni iyi iya mbere ni iyi ngo ni ukugira ngo imana imwishurire haleluya kugira ngo ahishurirwe iki imana ahishurirwe ijambo ryayo ahishurirwe umurimo wa yesu kirisitu ku musaraba haleluya we yesu wahishurirwe imana nta muntu wahishuriwe imana bene data uwo bagitera amatiku mu ikanisa tawe akaba ngo mu ikanisa rya mwene wabo ngo aratongana ngo bamutuza agatoki nta muntu wahishuriwe imana ukugira ayo ngayo tawe haleluya nta muntu wabakisha mu ivuga butumwa mu mwezi faranga ngo aturire tawe wahishuriwe imana tawe abo wahishuriwe imana bo bakimubwira ngo urambona bamutunga utoki ngo urambona hari umuntu umwe ejo bundi dusengana kandi umuyumbe muri kano karere simuvuga twahuriye ahantu ari ngo duhurire ahantu amazina bizimana we ngo sinzi ukuntu bamubwira ngo uyu mbwa yamvuze ngo ninde uyu mbwa ninde ngo yamvuze ni umuyumbe abamikaro simuvuze arabuze azazunguruka hano Nairobi ni kirangire imbwa ngo ni imbwa umukristo uwahishurirwe imana uwo ntarakagira ahishurirwe imana yahishuriwe sente yahishuriwe melodi ntarakagira ahishurirwe imana israheli ntirabwihurije nta muntu wahishurirwe imana wavuga mu kanwa ke akavuga ngo ni imbwa tawe akanwa kanje sinzi n'ubundi ese ubundi rije mu kanwa kanje gute rije mu kanwa kanje gute
Hallelujah. Wana Yesu asifiwe sana. Kuko Imana ni urukundo. Imana ni byishi. Imana ni amahoro. Imana ni umugwaneza. Paulo yandi Petro yandi sije amuryiza. Yarase aravuga ngo ibi aravuga ngo kandi ngo mugire umwete ngo nshoke tumukombe kugira umwete ngo kwizera ngo mukongereho ingeso nziza. Ingeso nziza ngo muzongereho kugira gute kumenya. Kumenya ijambo ry'Imana. Kumenya ngo mukongereho kwirinda. Kwirinda ngo mukongereho kwihangana. Kwihangana ngo mukongereho gukunda Imana. Ukunda Imana ngo mukongereho gukunda bene data. Ukunda bene data ngo mukongereho urukundo. Mwizane ibigwira muri mwewe. Ngo bizatuma mutaba ingumba kuza kumenya umwami Imana. Haya ya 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 ya. Ngurambona ngwarambona. Muri korari bavuga muri repetition akamvuga kamarakara umusuka muja ukazakarega akamayirabura ibise kabikunja agahangamagakunja ngo yarakijijwe uzi impamvu tarashurirwa imana kandi nzira imwe zituma mutashurirwa imana namasengesho amen haleluya mwana Yesu asifiwe sana simene data ntibavuye muri conseil tavuye muri conseil nziza yabaye nziza naje umukobwa wanje yari yaje kandi yabateye inkunga kogo angeliaje arambwa ati papa ati konseri yabaye ni ya mbere ariko ugatangara ni konseri niba nyuma ya mayinga 2023 muri babandi bakoze konseri ukumva muri quartier ngo ya ngubamuna nyine umukobwa ngo yaragiye gusambana ngo yagize gute ngo yagize gute ukibaza ese ngo muri ya muri konseri yari mu kina yari mu kina cyangwa ubu ngugo umuntu ni gute umucuruzi w'amafu yomone ko yagaragaraho n'amavuta umucuruzi w'amafu bo muhamana amavuta gute gute sanga bakamubona amakara asumuzifu bamubonye amafu ni sawa birumvikana siko bimeze se bamubonye amafu birumvikana acuruza amakara bakamubona amakara birumvikana ni gute umucuruzi w'amafu azagaragaraho amakara ni gute umuririnzi azagaragarwaho n'ubusambanyi we uri mukuririmba koko cyangwa winjiye birizamo ngo harimo muri mutwe gabasesero gihishwa hari muri twe gabagize gute abasesero gihishwa warasesey impamvu curuza amafari kugarwaho n'amavuta wasesero gihishwa azokureme neza ariko gusenga kuza gutuma umuntu ahishurirwa imana kandi wahishurirwa imana tiyogarwaho n'usambanye tamatiko bamwe inzira yiyo gusa ni Yesu aho ravuga Yesu nimeamua mwenyewe kumfuata Yesu mokozi nawe umugoro haleluya uzumubona ni mugoroba afuye kayole agiye mu mujyo gutaramo ukamubona hani handa afuye ukamubona ni mugoroba mu buzima bw'amashengesho ukamusanga mu modoka karagenda avuga ruga kubera iki yahishurirwa imana yafashe mu hishurirwa imana haleluya peruka hantu peruka n'usimbavuga uko rero ni abantu usenga mara turatarama turamana abantu turatarama turanezerwa turere ku mugoroba ngo dutandukane umwana ngati tubabona wangu ndi wazo buzuzwa tandi basho ejo mundi aso kuvuga ko ari umukobwa yatinda tije mbwira wiki mu yatinda yabaye burya yaza yuzuzwa agifite umugambi kuja gutera inda bene wacu dufite akaga kanini cyane bene wacu izivuga ngo uwa arafa ngo ushuha cyangwa se ukire gute ukonje umupagano be hanze sawa ariko cyangwa mu munzu umaramaza umuririmbyi uririmba wa umuntu wa huzuzwa narababaye umunsi sinari ngibete umuntu kurya yazo yuzuzwa akigira umugambi kusha gutera inda uzi impamvu yazari rimba tarahishura imana asabwiriza atarahishura imana n'umupastor atarahishura imana ngo harundi bavuze cyo ndi pastor ariko simuvuka umundi ngo umpasteri ngo hari umukobwa uri kawa ngo aririya muri nani muri ese bazahita ashima Kenya ngo hari umukobwa ufite y'umwana wiwe barambwiye cyo ndi umpasteri ashima Kenya ariko Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mungu wa milele. Birababaje. Mane tubabare. Aya kabisa. Kabiri. Amasengesho cyaza dufasha. Ngo azatuma guhishurirwa tukamenya ubushake bw'Imana kuri twe. Hallelujah. Hallelujah. Tukamenya bico bitango ni will of God upon us. Tukamenya ubushake bwe. Na juu tunafunuliwa mapenzi ya Mungu juu yetu. Kandi ubushake bw'Imana tabuniki ngo ni ukora iby'Imana igira gute ishaka. Hallelujah. Yawe mwana w'umuntu we nakwigishije icyizi cyacu. Icyo ngushaka uniki ndakindi ngo ni ukugendana n'Imana. Ugakora ibyo gukiranuka. Ngo akunda kugira gute kubabarira. Hallelujah. Icyo ngushaka ndakindi kindi ni ugukora ibyo gukiranuka ukagendana n'Imana wicishe bugufi. Ugakunda nukira gute nakubabarira. Imana ibwira Salomo irambwira ngo maze ngo ubwoko bwaje bwitwa izina ryaje ngo nibicisha bugufi ngo bagasenga ngo bagashaka mu maso hanje ngo bakareka ingeso zabumbi ngo nanje nzabumva ndi mwijuru mbababare igisumuro cyabo bakiriza igihugu. Bwana sifuke batekereza kuko indirimbo turi kuri Imana amasengesho dusenga n'igisibo dusenga iyaba twabisenga twaraye muri gutuma muri gutuma. Amen. Hallelujah. Mwana sifiko sana. Ngarakoze w'Imana reka ndangire sangaho. Ejo bundi yungu cyahirwa gufa yungu cyamo namuzi mwese. Paul yungitse. Yafuye ejo bundi. Arenze ngo baramusunitse ari kuri brancard yiwe. Baramusunika bamujana muri sare yiwe ari mahututi. Aho yashiye hose sare zari zimwegereye. Abarwayi bose bari bahari ngo barahagurutse. Arenze. Arenze. Arenze arimo bombone bamujana mu cyumba asikaje. Niwo yashigaje umuntu ngaracikana. Aho bamunyujije hose. Aho bamubanje burankari we yose abarwayi barakize nawe burankari yabonyuza ho abarwayi bari nawe gero nawe subidemo bogira gute boremba ah imani ngo boremba ah ukira bogira gute boremba boremba ha so ni imbaraga imbaraga z'amasengesho yaravuze mu gitabo kiwe yise ngo ni prayer that brings revival. Yabise yavuze mu ishambo ry'isaza nizeza yaravuze ngo umwanya we muto yagira gusenga Imana ngo kubana na Yesu ngo na masatana afukamye ataratangamira. Umwanya muto yagira ngo kubana na Yesu ngo na masatana afukamye ataratangamira. Ni uwo mwanya muto uyo. Umwanya muto yagira, umwanya muto yagira wo kubana n'Imana ngo na masatana afukamye asenga ataratangamira. Wewe ntugira hamwe n'umuti tanga. Tanga muzo wire kagora ngora beshese iyo twagiye gutaramo mu gitaramo twiherereye muzo mwanga dusenga Imana bagwe bagatanga gutera uturirimbo amasengesho n'indirimbo biyatandukanye mwa butandukanye igihe cyo gusenga n'icyo gusenga igihe cyo kuriba n'igihe cyo kuririmba tanga kuririmba gatanga mara twagushimye twereke iwacu mara ntamara zirahari umwema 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 kumva tusirimbe twakataka rukanye zaruga zimwe dafite adeza sobanutse zita utaratara kumva igihe cyo gusenga n'icyo gihe cyo gusenga ubundi bwana sifiwe sana ugasanga umuntu atagashoka tuti ateza haleluya arasenze araririmbye ibintu byose arabikoze yaza gusenga ugatuti bamuhaye umwanya wo gushima agasenga amasatana tibishoboka ugatuti yo guhaye gatugiye gusenga gatuti nisengesho kwa makurenga iminota ibiri ubundi niko niyo doctrine kanisa ndangiza. Haleluya mwana sefi wasa haleluya amasengesho ni impamvu ya gatatu zadusenga Imana ngo ni imbaraga zazihindura umuntu uhereye imbere agahinduka kere hehe imbere nda. Amen. Haleluya bwana sifiwe sana. Haleluya bwana sifiwe fite intambara ari nari vuze ubushize hano mpamvu bwe ntuze zambaraga uyu mwaya munyumvise ko yamakuru yahano manza kuyavuga nzaje uvuga sinya tije ndu ba buri nkan kaho ikipza wine bza bza sinkipza hagasa kandi nta bita jere ngo kubera kuko nabefusha ngo marangira ntambara umuntu umugira Imana ngo mana kuko ni kuzite uzwemba ngo buce umuntu umwe mwene data yamaze nyuma bya bindi byarashe kugira wariyo narara yasenze po wa umuntu mabza ngo kuko ni ko guteye ma kuko ni kuzugira ngo mbuce bwito na mbona po Paul arazuvuga ijambo arayivuga arabizi warabizi twari kumwe nawe narara yasenze pa yibaza ngo kuko ni kuzute ni guteye ni kuzukora ni kuzuhemba bawo ndagiye pagaze mukura ngo mpagara kuri ngarwanira ishaka ry'ijambo ryawe none nibumpembe narifite intambara ziriya nyine mu nsusa birumvikana we urabize pastor arabize
ndamubwira nkabwira ngo mwebwe mugene mu nyandukure mukuremwo munkuremwo munyize imyasuko mwege mukomeza sijali nta pupa mfite cyo kujanze ipupa mfite no gutegereza umwami Yesu kwaza ndakindi tegereza ku mwami Yesu sasa ariko ejo bundi yaraje arampumuriza n'ijoro ryanjye mbona ko tugende mbona sifwe sa ese nari mvuye amakuru mbona ko umuntu azaraza haza umupasteri runaka ngoma yo kuzaraza ngoma yo gushika icyane babaje nuko yazabyina kazabyina kaza mbona isa isimisira irasanyutse mu mugongo akabyina akanga kakunyereka umugongo hekwa ubusina utanyereka umugongo akabyina akabyina mukanya arabangoreka muhindukiza umuntu muhindukize sanga ishati irasanyutse kuvanga ikagaririye atabwo ntumaze imiso sengera ambwira ijambo ryiza data imana zizimuka wewe ntumeze nk'abantu ngo tubwire ibinyoma kandi tumeze nk'umuntu wishuzi ibyo wavuze tegana musaze bantu ugeze ibinyoma imana tumeze nk'abantu kandi dukoragaho guma ku mana somuhema imana somuhema imana somuhema abantu bo guhemukira abantu bazabahemuka abantu bazabahemuka nababaruza wita inshuti yewe si inshuti murasheshe murasheshe kimenye ni kimenyetso nuko ari kumara kurenga ahantu wazuka ruhamagara afuna kayidunza jo muri mukesho yarambiye yo mukesho umwe sukunguka amagambo aravuze aratusengere kibazo gusengera ni kibazo ataje umuntu ari umuntu wari waragiye yarambira ngo azotanga ngo azonyishye insumisi yose zobananga atari ku muntu umwe muri bo arabyumva undi ntabyumva ati wa wundi wari inshuti yanje niwe wafashe telefone arantukaranyandagaza yaragutuse aragutunga se ngo ubunyine ngo naje kugukorera ngo cyangwa izo gutatuka amagambo yose none wowe ufashe gute ati mbwira ngira inama ndamubwira ngo se utegeye umuntu cyangwa utegeye Imana ati niki wiringiye ati niringiye Imana ko yokwitangaza aho fata telefone n'uwo nguzo kugira ngo azoza gufasha umusezerere ati tubaye kubwa abantu tubaye kubwa Imana ishaka haleluya mana sifuke Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Yeah. Nikaza kwambara ipantaro imwe. Bene watu muzukundi bazasika. Ngira ipantaro imwe sigara n'izindi zimwe yari yacitse angaha indi cika inyuma. Iyo umugore yageze kumesa kugira ngo zobone iyo nishira n'iyinga, nagaze fata icitse hano kayishira imbere, icitse inyuma kabari nishira inyuma. Imwe gashya amavi indi gashya inyuma. None umunsi umwe dufite twari dufite revera muzuzi wafuye ni wa revera wacu baratuga ngo araza kandi nakundaga nihe n'ubu ndayikunda cyane nihe iyo tuvuze ngo tukivumiriye hata ukomo wa mashindano mbinguni tutawaona wa Kristo wapenzi wote hatutatawanyika huko tu wote wa moja milele tutapokaa bana sifuru harakati kwa ngongo furaha ya ulimwengu haitanifuta tena twamwona kungaa kwake mipure na bila kisa No, ndakereza bari babwi muhira barambwira ngo tinde kugira ngo sange bamaze kwiyegeza umushitsi ndatinda abo tubanaga nyine hariye no ngoze kuza ndinjira sanga baba bari bayina twasangana mukobwa ababwagiriza ino matina manga bamwiyegereza ngoze kwicara mwarimo aravuga ngo bizimana arinjiye ngo none nahaguka duterere nani nihere namaga nibuka bya bindi bambwiye mu rugo sikubigenze gute mana we ndagenda ndibungeka kandi twenda kunaga ipenda cyane ndibungeze inyuma turiteye igitero cy'ambere twateye cya kabiri ngo tugere furaya ulimwengu ibintu bitange guhinduka ibindi ngo dutibuke ni kivumiri sinamenye nitereye imbere isimisi nayo imbere umwana mubi irazamuka igira gute imbere umwana mubi irazamuka haleluya amaze kontaha inama murumva ukuntu zagenze ariko nta mpamvu naza nishimira Yesu nabwiye ejo bundi umugore ndambwiye atari kuba mudamu urashibuka cyage none se ubuntu bakirwanira amahuzu kweri ariko ntitwemeye Yesu kubera amahuzu ntitwemeye Yesu kubera amafaranga ntitwemeye Yesu ko twobona viza tukajanze twizeye Yesu igikorwa yakoze ku musaraba umwenda wakengereza gahera hahera utaba kuvuga mu haruguru kuvikana ijwi rivuga ngo noneho dufite ubushize bw'imana bwo kwegera imbere y'imana Ana sufiwe Isaya nsaravuga ngo nuko Abraham atatuzi Israheli nzitwemere ariko wowe Imana uratuzi uratwemera aravuga ngo mwari muri mudafite Imana rurema mwari kuri amasezerano yo amurake basa bahezo ariko twigishwe hasi